tugiye kuganira amagambo y'Imana. Maze iminsi nigisha hanze ibiterane byo hanze mu kibuga biba bigwiriyemo abantu badakijijwe. Maze iminsi ari byo ntegura. Iyo umuntu abigizemo iminsi, imyigishirize yawo ntiwe niyo mu ikanisa. Niyo mbiri imwe n'iwacu simbwiriza rwose. Niyo natoke mubwirize njyewe ndakomereza hanze. Benuka ariko ndashima Imana ko byagenze neza. Twabirangije ku cumweru. Hakijijwe abantu 208 bakiriye Yesu. Amatorero abiri nabahaye ku cumweru bagiye gusenga bananiwe gukwirwa, intebe zirabura, basenga bamwe bazengurutse hanze mu madirisha. Atakumva ngo urwo ngo byagenze, ntibyo ni ibyanyu mwimenye, ntibyanjye kwaruka kubabwiriza bagakizwa. Timushaka musenye itorero namwe ni wacu, narabikoze ku musozi ngo baze ku cumweru bukembita ndarisenya. Turongeraho dushiramo intebe 200 baraza bazicaramo. Yeah, ibyo rero biba bitandukanye n'ibyo mu rusengero rwose. Okay, reka nigishe ibi bintu. Kubera ko itorero rikuze, mushaka kwiga nyine ibintu nabyo nyine by'abantu bakuze. Turi busome igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ni 61. Niho turi buganire. Ese none umucuranzi yagiye ngira ngo yamenye ko narusha. Niwe urushe kundusha nzunguha. Ngwino nushaka uzahagwe. Nuhagwa tuzakujyanana nayo mugende mwimbi na sende. Okay. Uyu munsi ndumva nshaka kuganira n'itorero rikuze kuri ibi. Nagerageje kugenzura iyo ureba imiterere y'isi n'uko imeze. Ibihugu by'abazungu n'abandi twumva, urabona ko intambara nyinshi bo zarashize, z'amatiku n'amasasu n'ibiki zarashize. No muri Afurika ko ziragenda zishyira, naho zikiri zataye igihe ni bene aha nyine hananiranye, habuze icyerekezo byanga gushira. Ariko ndibaza ko bidatinze bizashira vuba hose. Ariko n'intambara ziriya zindi zose zishize, abantu bahita batangira guhura n'izindi ntambara zitari zo kwicana, zitari z'amasasu, zitari ziki, hagahita haza intambara zo mu mitima. Ugasanga n'ubu ngiye kubibabwira, ibihugu bidafite intambara zo kwicana bafite intambara zo mu mitima ziteye ubwoba, banakomeretse gushaka kuruta n'abari mu bihugu bifite intambara. Ubwo rero nicyo gituma ibireba uhita ubona ko abantu bose hagenda haza ibindi bintu, ukabona abantu barakomeretse, abantu barakomeretse. Beruka utaraguye nanone ngave ngo ubyizeye, ugasanga abantu bafite ibikomere mu nsengero, bafite ibikomere mu miryango, bafite ibikomere abana mu mashuri, bafite ibikomere ahantu hose. Ibi bikomere twabikizwa n'iki cyangwa twabyirinda gute kugira ngo umuntu abeho afite ubuzima budakomeretse? Muranyumva tuvuge haleluya. Nicyo kintu numva tugiye kuganira uyu munsi, uburyo bwo gukira ibikomere cyangwa se n'ibikomeretsa umuntu. Mu mwanya mfite n'ibyo. Okay, muhaguruke rero. Bibiliya yo murabizi ko ari ugusoma duhagaze. Ni Yesaya 61. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka,
numunsi imana yacu izahoramo inzigo no guhoza abarira bose yandumye no gushiriraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cimbo civu namavuta yo kunezerwa mu cimbo cubwirabure numwambaro w'ibyishimo mu cimbo cumutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Shaka kubyemera tukavuga haleluya. Kubimenya nibwo buzima fesama aradashira kubimenya kubimenya nibwo buzima fesama aradashira duwiwe duwiwe nawe nuwanje aranzi nanjye ndamuzi kubimenya kubimenya nibwo buzima fisama reka tumukomere amashyi kuri Yesu. Murakoze mwicare Imana ibahe umugisha. Hari indirimbo nayo nzi ngo ndazana umukobwa wanjye umwe ngo ayifashe buca afite amasomo atamworoheye iyo adakomeye kenshi ahita asiba akamperekeza aho ngiye nayo nzi ngo araza ayifashe na Frank na chance nimba bayise akantu gato kandaye mu mutwe sinzi ngo nyirayo ninde yavaga gute we mutimurira wino kwa Yesu arakunda fasha abababaye bose we mutimurira wino kwa Yesu arakunda fasha abababaye we mutima we mutimurira wino kwa Yesu arakunda fasha abababaye komera Yesu amashyi yo mwami bayiririmbye nijoro dutaramye mu rugo tugiye kuryama indaramo pe hanyuma ngo nsomire ijambo ntekereje aya mu gitondo numva niyo bijyanye rwose wa mutimurira we ngwino kwa Yesu niwe wenyine wakuruhura rwose. Iri jambo nsomye rirabisobanura ibyari bizanye Yesu byose agiye gukorera abantu uburyo azabigenza n'ibyo azabakora. Ariko iri jambo nsanzwe narikunda muri Bibiliya nkarikundira iki nkarikundira ko ariryo jambo rya mbere Yesu yabwirijemo bwa mbere bamuhaye ngo abwirize mu isinagogi bakamuha ijambo ahandi yaritokezaga mu mihanda ariko ahantu hambere bamuhaye mikoro bakamuha igitabo muzingo ngo ngahe nawe nasoma avuge ni Isaya 61 niyo Yesu yasomye. Kandi icyo ntazi neza bamwe bavuga ngo wasomaga yasomaga hateguwe n'abakuru b'idini bakaba bateguye hasoma bakavuga ngo naka niwe uri budusomere abandi ati wenda umuntu ashaka kuba yasoma hashaka
ariko akanezeza kuba yarahasomye yasanze yahateguriwe n'abanyamadini kandi bakaba batamwemera ariko kubera ko yakwije imyaka 30 bemera kumuhana we ngagira ijambo avuga mu bagabo buriya kuducungura arengeje 30 siko byari kuba yari impamvu y'amategeko y'Abayuda atamwemerera kugira ijambo yavuga imbere y'abagabo atarakwiza imyaka 30 niko byari byubatse akwije 30 niho barebye arabango na mwene Maria nawe imyaka amaze kuyikwiza natambuka imbere na wasome ngo agere ku gatuti asanga bamuramburiye Isaya 60 narimo kandi kabari imuhanura imuvugaho kurenza ahandi hose yarahasomye mwene mana yarahasomye rwose ahareba aravuga ati mbega umunsi w'amateka ku buzima bwa Yesu bampaye gusoma none nsanze Yesaya 61 ahamvuga hibyo ngomba kuzakora yani ni diskuru yuzuye yibizanya Yesu nibyo agiye gukora none barabimuramburiye ngo gahe byisomere yarabiturikije ndebera bahagasa imbere aravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari muri nge apana kubivuga ngo umwuka w'Imana ari muri we murinde yahi ari muri nge yansigiye amavuta kubwiriza aha abarindwa ko barekurwa imbohe ko zibohorwa ibisenzegere ko bigira gute imitima yamenetse ko yomorwa arawe ati ibi byose uwo byavugagaho yari uyu none nahageze kandi ndabyisomeye ahasigaye mutegereze mbishire mu ngiro nibwo bwa mbere abafarisayo barakaye umujinyi utarabaho baravuga ngo nimutore amabuye mwese mumute niwe munsi washaka umutembagaza mu manga abacamo kuko yari afite iyo otorite arabasiga babura uko yagenze ariko nyamara bumvaga bamurangiza rwose yarirutse amanuka bamumanuka inyuma komanterezo uravuga ngo yitse mu gishanga bacikamo yaje gukizwa n'ibigori byo mu gishanga neza ni komanterezi nibyo bazavanga ibyo Yesu yakoze ngo byavugwa byose ngo ibitabo byagira gute ngo byakuzura isi siko Yohana yanditse izo ni komantere bavuga bamwirutse aravuga ati simbakira ngo zibidakorwa muri bo ariko reka mbivuge kuko isaha n'igihe cyari iki ngo bisohore ubu rero ndabivuze kandi ndatangira none kubikora abandi atamabuye ari he barayatora nguwo abanyuzemo mu gishanga aha bigenze gute abagore bari mu bigori bari gutera abandi bari kubibagara hasi bigiye kumera bajya bakomanta ngo yategetse ibigori arabibwira ngo mukure munsumbe mwere mu buryo mumpisha bakabura hondi ngo bike mu gishanga basanga abagore nta Yesu mwene Mariya mubonye aha abandi ati yewe yatugezeho turi gutera ibigori none dore bireze ubusageze he abitegekeyeho bari kubitera arabizamura birere baramubura barabakize ariko diskuru ya mbere Kristo barayitanze y'ibyo aje gukorera abantu reka mbabwire aya makuru abatuye isi igice kinini cyabo kirakomeretse nagerageje kubyigaho no kubigenzura ahubwo nsanga abanyafurika ho hafi ya bose twarashize n'ibikomere ibyigendera mana yanjye uburyo wakuze bwonyine burahagije kugukomeretsa abandi uburyo yavutse byonyine
birahagije kukubera igikomere. Abandi uko wabayeho mana birarenze, birarenze, abantu bagenda barashize. Iki nicyo kintu cyonyine kigeraho nkumva nubasha agakiza. Agakiza ni umuti w'urupfu, agakiza ni umuti wa shitani, agakiza ni umuti w'ibikomere bidafite abaganga babivura ngo bazabishobore. Uzi ko mu isi ibihugu nibura na Amerika na he hari abaganga bavura abantu bafasha abafite ibikomere, bamwe bakabafasha nabo bafite ibikomere. Abo bazafashwa nande? Niha gakiza kagera ukabona ko gahenze kandi gafite agaciro gatangaje, kadufasha ibintu byinshi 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 bitandukanye. Bari zukwegere ngiyo wiyumva wewe ujya wumva gute, wewe ntiwakomeretse, yewe ntiwakomeretse, mubaze wewe uri muzima cyangwa nawe. Ibikomere biratumaze. Ninde sutarahemukiwe, ninde sutaragize gute, ninde bitagize gute, byose tubigendana. Nta wundi muti dufite rwose, ibyo byo nta muti uhari wabigukiza. Ni ibintu byo kugerageza kugabanya, yego birahari, n'abahanga barahari bafasha abantu, ariko umuti nasanze uri hejuru ya yose ni ugutunga Kristo akaba muri wowe. Nizo mbaraga zihagije kumenagura imitima yakomeretse, yashenjaguwe, ikongera ikaba mizima. Ariko uzi kubona umuntu ubyarana ibikomere akonsabana akabongereza ku bikomere, akabarerera ku bikomere, akabacukiriza ku bikomere. Mana ya buje gucuka ari ibikomere, bugakurana ibikomere, ubu buzafashwa nande? Ninde uri bukize uwundi aba bantu bose? Hakaba kamara gukura kagashakwa n'umunyabikomere, nako gafite ibindi bikomere. Ngahe noneho ugasanga ibikomere byarahuye. Uyu muriro mubona watse mu ngo z'iki gihe si ibindi, ni ibikomere byarenze. Baratonekana gusa iyo babana. Iyo umwe avuze undi ahita akomereka. Umuntu ufite ibikomere aragoye, aragoye. Mva urakorora agatoneka. Wacece kutavuga agakomereka, wavuga hoho none ukamusaza, mbese ni ikibazo. Ikintu cya mbere nabonye kitoroheye abantu kugira ngo bakomereke muri iki gihe, iyo ucemereye, ndabibasomera, iyo ucemereye, icya mbere, iyo wemereye agahinda guhora ukabika muri wowe. Hari abantu bazi kubika agahinda muri bo, arababara akongera akababara akabibika, agahekenya amenyo agatuza akabirekeraho gusa iwe akagira ngo ni amahoro, ariko ntamenye ko ari kubika ubumara muri we. Igitangaje abanyarwanda n'abarundi n'abaki abantu benshi benawo bakunze kugirana akantu ko kwihagararaho, umuntu akagira ibyo akabicecekana akabigumana akabipfana, niyo afite abashumba ntabasha kubasha kubivuga ngo anabegere byibura avuge. Waruzi ko umuntu ubabaye iyo abonye abwira aruhuka hakagira igice kibivaho kubyo yari bimuremereye avuze gusa. Ariko benshi bihagararaho ngo nabibwira ndetse nje kuvuga ngo ibiki nabiki, bakihagararaho umuntu agapfa ahagaze. Iyo rero byatinzemo biza no kubyara indwara nyinshi cyane zisanzwe, izi nyinshi mubona mu bantu ziva muri ibyo biba byarabitswe muri bo. Iki nacyo ngikundira abakozi b'Imana, kubera ko Imana yabahaye impano y'ubuvuzi bw'izo ndwara,
abasha gutega amatwi akumva umuntu akamuganiriza ahumekewe n'umwuka w'Imana kugeza ubwo wa muntu yumva arare mu ruswa araruhutse akumvagiza amahoro kandi akindi gitangaza yamukoze yamusengera akazagaruka ashima ngo uziko ubunakize meze neza benuko mfite abakristo nk'abangahe buri gihe cyose iyo bageze mu kwezi kwa kane bararwara imitwe bene yayindi bakumva bameze ukuntu hamwe yumva n'umutima utera umutima uratera arabyumva uriruka cyane buri kwezi kwa kane yaragerageje yarasenzagira gute ariko kubera iki yarabihisha imyaka myinshi icyanejeje ni iki tuganiriye umunsi wa mbere umunsi wa kabiri arabivuga ndabitegera turaganira aravuga hanyuma ndamufasha turasengana tugira gute amazi imyaka itatu irarangiye ntarongera kurwara umutwe umutima nturongera gutera kurya wagiraga kubera iki yabashije kwegera abantu aravuga arabivuga bene uko bivuga niko bisohora none kuryo bisohora niko abakuganiriza bagerageza harya byari biruha yuvuga bagatangira kuhabiba ndi magambo y'ubwami y'Imana bagatangira kuhazana amagambo y'Imana bari bukubwire akaba ariyo yicara ha hantu hari icaye kagahinda ariko iyo ugacecekanye usanga benshi bibaye bibazo ibikomere byabaye byinshi mu muntu bimara ibyiringiro mu muntu bikamushirana ugasanga umuntu ntabyiringira kigira byejo hazaza byarashize agatangira kubaho umuntu wakomeretse kensha baho nkuri kugana ku musozo w'iherezo ryo kubaho kandi umwitegereje usanga ahubwo atangiye kubaho ariko ntabeho ngutangiye ahubwo iteka abayeho nkuri gusoza kubaho bwirira ukwegerenga Imana iravuze ngo baho mu izina rya baho uhereye umunsi wa none ugiye kongera kugira gute ugiye kubaho oya muhanurira umubwire ngo uratangiye kubaho tugeze ku iherezo ahubwo uratangiye uri hagati ugiye kudemara ngo winjire kubaho mu bundi buzima busha ibikomere nibyo bibwira umuntu ko ubuzima burangiye agatangira kubaho ngo witegura kurangiza kubaho kandi mu buryo bw'ubumana ari mu bantu basa n'abatangira kubaho proje bamwe zigahagarara imishinga yose bakayireka akumva ko byara nanjye se akumva ko ubuzima bwarangiye ngufitiye amakuru meza izo ni imbaraga z'ibikomere zibikubwira ariko icyo Imana ikuvugaho gihabanye n'ico Imana irakureba nk'umuntu ugiye kubaho neza ugiye kurema andi mateka atandukanye nayo yabagamo nindi ubyakiriye avuge haleluya nuko umwami yampaye guhanura noneho nuko mpanura mu izina rya Yesu aha nzabo mpaye mvugana nabo ndabazi umwuka wera z'abantu tuganira nabo bari bukire bakaba bazima bakongera kubaho ewe genduveyo tayibaho arya muhe mikoro ntayifite bemagufwa yumagaye ewe genduveyo aramitegereza urukundo ruramusaga ati genduveho muntize amashuti akomere Yesu haleluya reka mvuge icya kabiri cya mbere ukunda gishoje icya kabiri gitera ibikomere umuntu agakomereka n'ubwoba bukabije kuba mu bwoba bukabije ubwoba bushobora kukuremera ibitariho bikabaho ubwoba bushobora kukwemeza kuri muri danje ikaruhikabaho muri wowe kandi hanze yawe ntayihari
ubwoba bushobora kubikwemeza. Iyo umuntu ari muzima bigenda gute? Mbabwiza ukuri. Theo yarabiririmbye ibiguhiga ntibizabura. Nabakorwa. Ibyo. Munyumve, ibigutera ubwoba ntibishobora kubura, birahari. Ariko icyo umwuka w'Imana amaze muri twe atwemeza kubaho nk'abadafite ubwoba, kandi bidutera ubwoba bihari. Ntidutinyuka ngo ubwo bidutinyisha bidahari. Oya, dutinyuka kubera icyo twizeye, ariko ibidutinyisha byo birahari kandi bizanahoraho. Tunasenga ngo bishire, bizahindura amabara gusa. Ukiri intambara ya kimwe hakazi y'ikindi, wakiri ingorane imwe hakazi yindi, ibigutinyisha byo birahari kandi bizahoraho. Ariko ugomba kubaho wibitsemo imbaraga zigutinyura, kandi ibigutinyisha bihari. Si ngombwa ngo dushire ubwoba ari uko ibidutera ubwoba bitariho. Iyo si wayikura he? Ntayiriho. Iyo si wayikura he? Ubamwe itarimo ibigutinyisha, ntayihari. Ntayihari rwose. Kandi ibyo ni rusange ku baremwe bose. Ariko Imana igashaka, nicyo gituma muri Bibiliya ijambo rivugwa kenshi kuruta ayandi muri Bibiliya. Ni ririya rivuga ngo witinya. Rivugwa inshuro 365. Naga buri munsi wose uko iminsi ingana y'umwaka, niko ayo magambo angana, kugira ngo Imana yashatse guproteja abantu. Nubyuka urasanga ibyanditswe ngo witinya. Nubyuka ku wa kane nanone urahasanga irindi rivuga ngo ntutinye. Amagambo ahumuriza abantu arangana n'iminsi y'umwaka. Aha rero Imana igashaka ngo nimuhagarare ku byo mwizera, mubeho mu isi mudatinya, kandi muhagaze hagati y'ibibatinyisha. Muranyumva? Tuvuge haleluya. Timurasoma igitabo cy'umugenzi, ninde utaragisoma? Nta hantu na hamwe mu Kristo yanyuze hatari ibimutinyisha. Mana we, ahatari Isayo gahinda gasaza yahasanze umusozi biruhanye. Ahatari umusozi biruhanye yahasanze imyobo y'imirerajuru. Ahatari iyo myobo yahasanze ba bwihebe na ba bwoba. Yahuye na ba magambo na ba mwikirisha amategeko. Yageze kuri wa musozi awurenze, agera ahasanga intare ziryamye mu nzira, kandi ari yanyuramo. Uzanyura hese? Hose hari intare aho tugomba kunyura, ariko tuzikizwa n'imbaraga z'ibyo twizera, ari byo twibitseho. Umva nkubwire, imbaraga wibitseho nizo mbaraga zizakunyuza ahari ibitinyisha byose. None se iyo dusoma mu Kristo yaragarutse cyangwa yarakomeje yagezeyo, ndebera umugabo usanga intare zaryamye mu nzira zigahuza zikarambiriza mu nzira, agahura n'ibihamya bibiri bimwemeza ko hatanyurwa. Ngibi bimaze abantu batera ibikomere na amagambo y'urushantege akomeye akagerwa bakomeretsa. Intare zirahari, amaso yacu arazibonye, ziraduhushije. Wewe uranyura he? Ubwo ninde? Ni bwoba na mutiringira. Aba bagabo babiri nta n'umwe baticayemo. Abo bagabo babiri abantu bose barabagendana. Umwe ahora akubwira ngo uranyura he? Uzabivamo? Kandi imbere hari ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ariko Imana ikavuga ngo nzaba ndi kumwe n'unyura mu migezi, ntizagutembana, nuca mu muriro ntuzasha, n'ibirimi byawe ntibizagira gute? Ntibizagufata, kuko nduwiteka Imana, nduwiteka Imana yawe. Wizera ibyo ukahanyura neza, kandi intare zihari nazo noneho.
nazo zibayeho mu kumirwa iyo zinyuzweho n'abadatinya kandi zabatinyishije nazo ubwazo zisigarana ikibazo uyu wahanyuze gute ko twashiriweho kugarura abanyabwoba uyu yibitse iki gitumye hanyura ndakwifuriza kugira imbaraga wibitsemo ziza kunyuza habandi batinya ndamukunda uyu mugabo we yarazibonye aravuga ati nukuri bwoba ntiyabeshe mutiringira ntiyabeshe bavuze ukuri ngizi ntare zirahari nzira zayimasewe izo ntare mureba muhumure nitinyawe izo ntare mure zirasiritse muhumure nitinya abadafite ubwoba nibakomera imana amashi amajwi aramubwira ngo ziyahari uragenda cyangwa urasubira inyuma ubwoba buramubwira ngo nugusubira inyuma n'abandi basubiyeyo ariya majwi yose aza kubwira ngo bivemo n'abandi babivuyemo ariya ni mabi biriya bye kubwira ngo abiwanyu barabinaniwe nawe ntuza ariya saye imana kuko imana ntizi kurebera muri bene wanyu kandi imana ntizi kurebera mu bananiwe umuntu wese agira umwihariko we ku mana yiteguye kumugira icyo ishaka idashingiye ku mateka y'iwabo singomba ngo mbeho kuko iwacu babayeho singomba ngo se nabo kuko sindi fotokopi yabo iyo baremye niyo yandemye ntacyo bandusha mfite umwihariko wanjye unganisha kuri yo nzageraho ngeze bingana n'uko nabyizeye bidashingiye ngo hari undi byabayeho nibashake habe hari abasubiye inyuma ariko njyewe ndahari ngo mpanyure tuvuge ngo haleluya ziraziritse muhumure izo ntare mureba ziraziritse muhumure yabwiye umutima w'ubwoba nutiringira we arambwira ngo gusubira inyuma yego inzira irahari ariko sinsubira inyuma ngo ubwo aba bagabo babiri basubiye inyuma abamateka yabo azibukwa ko basubiyeyo ngomba kubaka yange azavugwa njyewe ko ntasubiye inyuma nakomeje kandi aho gupfa ndeba inyuma abakiranutsi ntawe uzi upfa areba inyuma bose bapfa bareba imbere niyo bavuga amateka y'intwari zisanzwe ntawe izi upfa ireba inyuma intwari yose izi upfa ireba imbere kugira ngo igaragaze ko ipfanye intego ipfanye umugambi ipfanye icyerekezo ariko abanyabwoba bapfa bahindukiye kubera ko bagaragaze ko bari banabivuyemo aravuga toke ni bibiri nimba uwiteka ari bundengere ndahanyura ariko natandengera ninjye wa mbere ugiye kuribwa n'intare kazigwa mu maguru ariko ndasubiyeyo ngabo bagabo imana izikunda bameze nk'ibyihebe mu mana byihebe mu mana uragira gute sha baramuhamagara tumve umve arajuguma aremera uze wemera ujugume ariko ntusubire inyuma ujye wemera ukangike n'ibigukanga ariko ntubyemerere aranga arakomeza araza zireguka yigiye imbere zibyutse umugara yongeye zirasama yongeye zirivuga yeme mwabagabo njyewe sindumva intare kuva mvutse nta niyo ndabona ukuye kuri televiziyo imbogo niyo twahuye ariko nayo narirutse sinamenya aho nanyuze nayo ntiyoroshe ariko njya numva ngo abumvishe gusa ijwi ry'intare kuryumva ngo yarivugaga umugabo akajuguma yicaye mu kiraro cyangwa mu nzu
akaru agashinga icumu muzikora igasha akamenya ko ryahiye umuriro umugezeho ntabwo ari ibintu by'umukino sindu wundi nza numva muri Zaire ko mana ya inyama nimba ari intare nimba ari ingwe yamukanze ariruka kugeza ubwo ahamagara bari ku misozi ngo mundebe nimba nciruka ko ndumva mpagaze kandi yarirukaga yasaze bitabaho ariko araruhagera hatakizera ko ari kwiruka arahamaga mundebe ko ndi kwiruka cyangwa ndahagaze abandi ati wasaze so kwiruka benuko ibyo duhura nabyo nuko bimeze ntibyoroshe kera twazaga turimba karirimbo ngo ta oya ijwi ryanjye ntiryogera he tabwa tabwa nizira yoroshe ukunda tabwa nizira yoroshe ukurikira Yesu akuyobora inzira ibe komeya zabyo osha niyo ni mukomera imana amashi ibikomeye azabyorosha yarirutse komantere zivuga ngo yege zafunga amaso ni ukuri nuzajya ugera ahantu bikomeye ubona ko nta bundi bufasha buhari nimba kwizera kwawe kuri ku mana uzugera ahantu ufunga amaso ufunga amaso uvuga ati ngiye kugenda noneho ngutareba kuko kureba konyine kurusheho kumpahamura yageze ahantu araza azegera zireguka zirivuga zirasama zigira gute ngabone ko bikomeye afunga amaso reka nzigwemo ntareba cyangwa se nzinyuremo ntareba ngo bagifunga amaso agiye kuvuduka ahita yumva hakurya yazo hahagaze umugabo wari kureba iyo filime aramubwira ngo wa mugabo ngurikije aho ugeze na determination ufite mu mutima sinaceceka reka ngumene ribanga ko izo ntare ntizibasha kurengaho ziraziritse zirimo iminyururu zitabasha kurenga ukomere imana amashi yo hejuru ayaso ntizibasha kuharenga nushaka uhumure nushaka witonde nushaka wiruke izo ntare mureba ziraziritse nimuhumure izo ntare we izo ntare mureba ziraziritse nimuhumure uvuze gute aramubwira ngo ziraziritse zira zashiriwaho kugarura batizera n'abanyabwoba n'abatazi imana ya ziraho gusa ngo zibagarure ariko abizera barahanyura zigize gute ntibishoboka yuko utizera ko yanezeza imana yego ijoro n'igitondo Yesu aravuga ati mwana wanjye ntutinye witinya witinya na umuntu dore naguciye nk'imanzi mu biganza Uwiteka n'urutare rutamenwa nirwabakiranutsi bose bubatseho n'ayahandi hose nuze muntize amashuti akomere imana yacu umugabo yaritonze ahanyura n'amafyari yose kumbe mwasaraga muziritse zirayura zirasama arazwa amakuru ndayafite yanyu ndayazi ibyo mukora buriya ibiguhahamura ibibahamuye ibibatera ibikomere na makuru make mufite iyaba wari ufite amakuru afatika mu bwami wari kuhanyura neza ariko kugira amakuru make biguteye ibibazo bikomeye
ndayazi musakuze ndabizi yahanyuze neza mbwira urwegereye ngo turahanuye ugiye kunyura hagati y'izo ntare neza uzahanyura hagati y'ibyo urahanyura neza imbaraga ziya kunyuza urazikura hano hano aha ni muri stoke y'imbaraga z'umuzuko kuzura imitima y'abantu ubuzima bugakomeza unyumve aka nkaveho singombwa kureka gutinya ari uko nta bitinyisha bihari ntibizavaho ariko Imana irashaka ngo tubeho tudatinya ariko mu isi y'ibidutinyisha icyo nicyo kigaragaza Imana mu bantu mu nda yayo ntabwo babubamwo muri kamere yayo nta cyitwa ubwoba gikandagirayo nimba rero ari utunze Kristo muri wowe Kristo wenyine ni ibanga rimara imbaraga z'ubwoba mu bantu ugomba kubaho nta bigutinyi nta bwoba ariko ibigutinyisha bihari tuvuge ngo haleluya hari kintu cyantangaje ingabo za Goliyati abafilisitiya babeshwe ko barinzwe bituma baba mu mahoro kurusha ingabo zirinzwe ariko zitaza ayo makuru ko zirinzwe ingabo za Sauli zabaye mu bwoba burenze kandi zirinzwe ariko bitewe n'uko zidafite amakuru ko zirinzwe ariko izabeshwe ko zirinzwe zibaho zifite umutekano muranyumva neza iza Goliyati zabeshwe ko zifite uburinzi bituma zitekana kandi nta buhari iza Sauli zirinzwe zicwa n'ihahamuka ryo kutagira amakuru ko zifite uburinzi zirutwa n'izitarinzwe zabeshwe ko zirinzwe turabyumva turumvikana neza nimumvugire ngo haleluya twese turi ingabo z'umwami kandi zirinzwe neza ariko igitangaza abisi benshi barasa n'ingabo zitarinze ariko zabeshwe ko zirinzwe bigatuma zisa naho zirushije abatazi ko barinzwe umutekano kandi aribo barinzwe turakome yente ntizirwa turini koma ngoma turakome yente ntizirwa turenebe koma Amen, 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 reka nsubiremo turi ingabo zifite uburinzi bwose ariko zitagira uburinzi zabubeshwe ko zibufite zihagazeho ariko abarinzwe bataza aya makuru ko ariko biri babayeho mwihahamuka kubera amakuru make y'ibiba ariho batazi ni gute Goliyati yahamura ingabo zifite umwami n'amasezerano n'Imana ifite ingabo z'abamarayika zikorana nabo akazihahamura akoresheje iterabwoba akemeza ingabo ze ko arizo zirinzwe kandi zitagira uburinzi
byaje kumenyekana ko iza Goliyati zitagira uburinzi ariko Dawudi yabonetse. Ariko Dawudi ataraboneka byukura amakuru yose yo kwizerwa ari za Sauli ari za Goliyati zose zari zifite amakuru ko hari uburinzi ari ku ngabo za Goliyati. Iza Sauli zibagirwa Imana yabo irinda amasezerano ikarinda nico yavuze ngo haze umwana wisobanuki ubizi neza muratinya ingabo zabeshwe ko zirinzwe zitarinzwe zigahaha muri ingabo zirinzwe zidafite aya makuru ko zirinzwe. Reka none mbibasobanura uyu munsi yagiye nkufite amakuru yose ko bariya batagira ikibakingira kandi ari abafilisitiya batanakebwe imbaraga yari yibitseho gusa nuko nta masezerano bagira ariko bakaba bayafite ngo hagera arabirangiza barumirwa kumbe nuko byari byoroshe baduhahamuye uku ari twe tufite imbaraga byoreka gute kuko Imana ishobora byose ari ku ruhande rwabo. Abamarayika n'amasezerano biri iwabo babuzwa n'ikise gutabara. Erega iyo mana dusenga ntabwo izaduterana we. Erega iyo mana dusenga ntabwo izaduterana we. Dore ikibazo mugira muza musenga mukina. Musenga mukina. Urahamagara ngo Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ndumwana wawe ndagukeneye twibanire ndinda. Ariko yarangiza kama ngo yiwe ngo biriya birakomeye gutewe byicariye ku kinyoma kibitariho ariko wicariye ku mbaraga zitaremwa zitabumbwa nizihahora. Kumenya aya makuru gusa nibwo buzima abantu baga kubimenya nibwo buzima we fisama aradashira. Icya gatatu gikomeretsa umujinya ukabije ugeraho ugutera ibikomere umujinya ukabije kandi umujinya wose buri muntu wese agira umujinya ungana n'ubujiji bwe. Buri muntu wese agira umujinya ungana n'ubupfu bwe. Aho umujinya wawe ugera niho ubupfu bwawe bugera. Ndabivuze mwene Mana rwose. Aburakarira na makuru make ubu bafiteho. Iyaba wari uzi ko nyuma y'uyu mujinya ari bo beza kuri wowe kuruta abandi ntiwari kwiriwe urakara. Igitangaza nta muntu warakara umujinya utangana n'ubujiji bwe aho ubupfu bugera niho umujinya ugera. Turabona umuntu urakarira umwana we akagera ku rwego yumva bamwe babacikinya hasi abandi amucuguta akamugonga kubisika abandi amufata agira gute akamuzirika akamuhambira abandi agafata iki benu kubera iki umujinya wa ntazi ko haya kubita uzamutunga mu myaka izaza ntazi ko haya kubita agaciro ke ntazi ko haya kubita umurago we ntazi ko haya kubita umurutira bose. Urugero rw'abagabo barakarira abagore babo rurangana n'ubupfu bwabo gusa. Ntiwarakarira umugore wakoye umukunda waciye ku bakobwa bose ba Nyarugenge uraruha winjiraga Sabo uraruha winjira Kicukiro uraruha ugera Bugesera uraruha ugera hehe Mana yanjye urapfurapfuka urasenga Mana wa mumpa. Naba nshubijwe ngasa n'uri muri paradise ahantu munsi y'ijuru
ariko kabiri gato barabanye. Ngaho umuntu atangiye kurakara, ibintu bitabaho muza mubibona, muza mubyumva. Bamwe barakubita, abandi barabata, abandi barabica, abandi baragira gute ibintu bende ibyo. Wibaza uyu muntu niki cyavutsemo, habaye iki? Nta na kimwe kirimo ukuye ubupfu bwa mu uko bungana, niko n'umujinyu upfa kungana. Nono aho kurakarira ibyo yari kurakarira, akarakarira uwo atari kurakarira. Ikosa umuntu wawe ashobora gukora ikosa mwashakanye, agakora ikosa atitumirije, ntiyarigambiriye, ntiyaripanze, nta n'ishuri yaryizemo, riradutse sinzi iyo rivuye. Kuko utarakarira igitumye iryo kosa ribayeho, ikibimuteye ko kitari cyarabimuteye ikindi gihe, umurakariye bigenze gute uyu munsi? Benshi barakarira kugeza ubwo afata decision yo kwanga no kwikuraho abari batekeyemo amahirwe yo kuzamukiza ejo hazaza. Nicyo gituma mubona abantu benshi bafite ibibazo, akasanga icyerekezo cyarabuze, abamufasha ntabakibaho, benshi barabarakariye, barabataho, abandi bitandukanya nabo kubera umujinya wabo ushingiye ku bupfu bafite, bituma babanga urunuka baratandukana, kandi aribo bari barimo amahirwe yo kugirirwa neza kwabo. Nta bantu urabona bangana bikazamuka avuga ati abano nta kizabahuza, nyuma y'imyaka ibiri ugasanga ni inshuti magara za zindi basangira no gupfana bagapfana. None se hahindutse iki? Si ikindi cyahindutse, icyatumye bigaruka byagaruwe n'uko bagize gutekereza kwiza bakarimbura umwijima w'ubujiji wari wivanzemo, urukundo n'ubumwe bigasubira bikagaruka, abantu bagasanga ubushuti buratsinze, ubugome bukuweho. Okay, mvuga iki kindi kugira ngo mubyumve neza. Nta bantu muri mukubona muri iki gihe barakarira abantu gusa, akamurakarira ngo ubwasana naka, cyangwa ngo ubwavuga ururimi rumwe na banaka, cyangwa ngo ubwagi gusa akarakara gapfa kugeza ubwo yumva yamena n'imodoka n'amazu, byaba ngombwa bagatwika n'imisozi n'amazu agasha. Ibyo ntizatubibona muri Afurika, ubuho ntitubibona. Wombwira uriya mujinya ushingiye kuki? Ni guturakarira, ntuzi na se wamubyaye, ntuzi n'impano agira, ntuzi n'amashuri yize, ntuzi n'iyagana, urakaye ute? Ngo yagusa ngo hari uwundi wasaga nawe ngo yigeze kunyuraho ngo mvuga nabi. None se murumva ubwo si ubupfu? Uwo si umujinya ubyawe n'ubupfu? Iyo bene waje kugira amakuru y'ukuri abasobanurira neza abo banga bari bo, ntiwari kubanga, kuko ahubwo ikibuzuyemo ni ibisubizo byawe kurusha ibindi byose wibwiye. Mbere kiganza ukwegereye ngo guhera none umujinya uwibagirwe. Mizina hari abantu bakunda kwirakaza, akabyuka yarakaye cyangwa akagorobereza yarakaye. Ninde se wakuvuze? Ariko icyo nacyo nkibabwire, by'ukuri imijinya myinshi igaragara mu bantu iva mu bikomere gusa. Umuntu wakomeretse niyo muhuye ntumusuhuze ararara adasinziriye, ngo n'umubi n'uwasuhuza yewe, kuko udatekereje ngo ntiyambonye. Gusa kero utekereje ngo yambonye, aranyirengagije kuriya, nuko bigize. Ugatangira rero gutekereza no kurema utundi tuntu wegekaho kugira ngo ubone impamvu zo kumurakarira. Turiya twose utekereza kugira ngo ubone impamvu itumurakara, turiya ni udushitani twose. Si tuzima, turiya twose ni udushitani. Ariko iyo umuntu afite gutekereza kwiza kuva mu giti cy'ubugingo kutava muri cya giti Adamu yariye, ukuva muri cya kindi kose, ni kubi gusa. Iyo ufite kwiza, habe n'iyo umuntu yaba koziki uhita wishakira insobanuro nziza. Buriya kado ni ukuri ntiyambonye neza, hari n'uko byari byagiye cyangwa yo ashobora kuba yarushewe, ashobora kuba yaremerewe,
ugatangira gushaka impamvu nziza zituma ukomeza kumukunda utemereye ubupfu n'ubuswa ibyo bukubwira ukazasanga hirya y'ejo nimuhura usange na mahoro akwishimire mwishimana ubuzima bukomeze kandi numa rusange nyine hari ikibazo nti yakubonye cyangwa byagize gute Iyo wohereje umujinya buriya benshi iyo barakaye umujinya uhita umubwira ngo ababandakaje ngomba iyaba nari mbonye uko mbagira ngo bamererwe nabi kurusha uko namerewe siko iyaba nari mbashoboye ngo mbahondahonde cyangwa mbamareho iyo uwo mujinya wohereje ushaka ngo bamere uko watekereje kubi iyo batakubaye ko uyu mujinya uhita ukugarukira uko bari kumera akaba ari wowe ukumera icyo nticumvikana bijya byose watekereje bagomba kuba byo iyo bitababayeho umujinya utabigezeho ngo bagerweho uragaruka wagaruka no wewe akaba ari wowe bya bindi wabatekereje kuko bitababagezeho ibyo bikomeri uzabikizwa nande ko noneho bimwe urumva ari bikuvamo bikongera bikakugarukaho iyo kisiyo mitekerereze ubwo ibimvuga ni deliverance n'ukuri kose n'uburyo bwo kubohoka iyibi ugenda ubimenya gutya uri buhora wenyine ukaba muzima akakande gakomeretsa guhemukirwa nabo utibazaga guhemukirwa nabo utigeze utekereza ko baguhemukira abo wakunze abo witayeho abo mufitanye isano rikomeye iyo baguhemukiye benshi bibaviramo gukomereka gukomeye gukomeye muri bo ndebera umugabo uhemukiye umugore uyu mugore agira igikomere kidasanzwe hari umugore duheruka guhura ni umudokteri uhembwa amafaranga menshi cyane yanakora na Canada aza kuvaza gukorera ino afite igikomere yatewe n'umugabo bashakanye babanje kumara igihe batari kumwe no bari kumwe mu nzu ariko kumwe mu cyumba kimundi kindi biza kuzamuka birarenga birananira abashaka uburyo bagomba gutandukana kandi basangiye byose ibyo basangiye byinshi byari by'umugore umugore afite amafaranga menshi bakamazu ibikina biki barabisangira hanyuma uwabonono haje kumuhinduka abaye intare biramukomeretsa kubona hemukiwe n'umuntu bakundanye akamwizera akamushira mu butunzi bwe bwose ubu niba natandukana baragabana hagati kandi uyu mugabo ntiyazanye habe n'inkoko ikokoza ariko ubu abigeze n'ukubigabana arakomereka mu buryo bukomeye twahuye ambwira ngo maze guta ibiro 21 ubu sinkigira apeti niyo mbitekereje numva gasesemi kaja kuruka niyo ndi kuvura abantu aratinda se ndebera niyo bitekereje ahita agira isesemi akaja kuruka ari niyo ari kubaga umuntu akabaza akaja kuruka yagera mu rugo afite abakozi bamutekera amafi inkoko si umuntu wabibura ibyo arambwiye ati wanjye byose biba bihari ndamubaza ati n'inkoko uba waziguze ati cya n'amafi abahari ya mbere n'amagi ati byo ati imbuto ziba zuzuye ati n'amata utujerekani tubiri atayiwe ngo ambwire amata nayo ati byose birahari ariko nta peti yo kubisomaho nza mbirebesha amaso gusa nkaja kuryama ubu singisinzira amasaha 2 mu ijoro ubu mbanza kwivura mfite umutwe udakira
nyumvira bene ibyo bikomere uyu muntu uramufasha iki ni muhura ndambwi atoke ntibyo birashika nti cyambere imana itwemerera ko dukunda abantu bose ariko ntitwemerera ko twizera numwe dukunde bose ariko ntitwizere numwe uwo kwizerwa numwe gusa ni Yesu Kristo wenyine udahemuka udahinduka uko yarare ejo ni kwari n'ejo bundi ni kuzamusanga kandi azaguhorera uko ariko abandi bose barahinduka kandi bamwe hari bimwe tunahinduka tutabigize nk'uruhare ntiyari igihe ushaka umugore ushaka ngo agume afite ibiro 70 bwashaka gukubita 120 uramugira gute ntakunda uri bubigenze cyangwa ugashaka ufite 120 ugasanga birashize ageze kuri 100 urabigenza gute iyo niyo miterere y'umuntu guhinduka kwacu ko biroroshe tugomba kubaho tuzi gusa ngo udahinduka numwe hanyuma ukabana n'ikiremwa muntu cyose uzi cyo ko gihinduka hari aho cyihindura hari naho ibihe bigihindura bigatuma rero ubaho wizeye umwe gusa ariko ukunda bose kuko kudakunda nabyo bizagukomeretsa aha naramubwiye tumve nkubwire ntindababaye aya mazi aratakaye ibi bifaranga bigiye gusigara muri banke amagi n'inkoko bigiye kuborera muri firigo ibiki n'ibiki biriya bigiye kuribwa n'abandi mbega umunyenga w'abagiye kubirya we sha bagiye kuba mu munyenga udasanzwe ndebera kwicara mu bimodoka utakoreye kuko ntibazabireka ntebe amazu barayabamutu kugeza umbwira ati nta soni ngewe hari igihe bigera ngatongana n'ukuri twe tugatongana nta soni ufite umudokiteri nkawe ibyo wize bimaze iki na Yesu wamenya kumara iki umuhungu w'umugore utanazi iyo yaturutse umuhungu upfunutse utazi muhuye ejo bundi ashe akumara afite kabuki akwambuye ubuzima bugiye kugu ugiye gupfa ngo numara ugere kuki reka nkubwire ndamwira wari ubizi se umugambi w'imana kuri wowe ntahuhuriye n'uriya mugabo ntanahuriye n'ibintu atwara ibyo ugiye gutunga nyuma ye ntaho bihuriye na biriya atwaye hera kubyo usigaranye wongera uzamura ibindi hanyuma ukomeze icyizere ku mana nurangiza wigirira icyizere uriho kandi uzabaho kugira ngo ugere ku bikomeye uracyafite amahirwe yose kumwemerera kumera uko umeze niyo ntsinzi ye ariko kumwima kumera uko wabaye niyo mahirwe yawe kandi ntibisaba ngo ukomere ariko adahari yapfuye cyangwa ngo ukomere ariko biriya yabigusubije oya gukomera abakomeye bakomerera nyine mu bikomeye wemere uko uhagarare kigabo wikomeza uvuge to kuragiye ariko sigaranye Yesu mugabo barutasha genda ntimunasa dore ninge nuresha aragusumba aranakuruta umuhindura ubusa amaze umwanya we uwuterekemo nde uterekemo Yesu Kristo Yesu arakomora ibisebe narangiza kuruhura narangiza gusubiza mu imbaraga urebe ingene atangira kurekura andi masezerano utagiraga umwana wundi yakugira gutyo mudahuye wowe ngo uzi ko ari byo nyine ntiwagiraga ubuse akwishe kabuke kwa kwica agasigara kwabikwambura akabaho wewe ntubeho ubuse kuki we umuhaye amahirwe yo kugira ibyo agira kandi akabaho agakomeza ariko wowe akaba akubereye urupfu rukumaraho kandi nibyo ufite ntubiriye
Tiguhera uyu munsi wano negendurye ugira apetu rya musinzira ugira amahoro uri kumwe n'Imana ishobora byose kandi amahirwe yo kugira ibi ibirenze ibyo birahari tuzuye kubitekerezaho Nkunda Yesu n'umugabo niwe wenyine wakiza benawe Ubu yarakize ni muzima ameze neza ibiro yarabigaruye Ubu ararya aravura abantu arakomeye yagize gute ategereje kugira neza ku proje zirakomeje kubaka amazu n'ibibanza n'ibiki byarabifite arabishoboye ariko ubuzima bwari burangiye kubera iki gutekereza kuba guhemukiye cyane icya gatanu cya nyuma kwimwa n'abantu iyo wimwe nabo wahaye biragukomeretsa Iyo wimwe nabo wari wizeye ko ari bo bazaguha biragukomeretsa iki naco nk'abakirijwe tuzakiveho byukuri na umuntu nanaguha ntukabone umuntu uzubona imana nana kwima uzaba warabimenyereye kuko nubundi ntaco wari utegereje ko yari kuguha na kwima bizaba ari normal nubundi ndi warubyizereye ko hari cyo umuntu yaguha Na naguha uzashima imana ko ari yitumye ubihabwa naho nutega ku bantu hari nabandi bahora bategereje ngo singena namufashije ubukwe ngo none mu bukwe bwanje aracecetse akaja agakora ubwe afite nibikomeri byabatamufashije ngo ubwo yari yarabafashije ngahe ugize kubafasha none ujanye mu rushako rwa bindi bikomeri byo kwatagufashije none aja gufasha tugafasha umuntu usa Nufite icyamutezeho fasha gukoreye imana yonyine gusiza kwitura nushaka bufasha namazina ntuna yandike nushaka ntuna bibuke ukora ngo wakoreye imana gusa niyo yonyine ibiko ariko yutanze nica gituma sigaye mbona makwe y'abanyamugi abanyamugi umukire bamuterera bose habe n'umukene araja kuguriza ngo ngo mutwerere uja kumutwerera sara yabuze impamva mutwerereye ngo nanje nizashaka ngo kubera ari umukire ngo azambe hafi ngo azagire gute umukire bamutwerera naba tatwerereje baratwerera naba tatumi ibirori bye barabitaha ariko umukene niyo abatelefonye bahita bayiblock barayifunga kubera uyu aratugora tuzajya dufasha bariya kuko badufasha aha igihe batazagufasha warabikoreye ngo bazagufasha icyo ni igikomeri wiremeye rwose iyo wamenye ibyo ufasha umukene kuko wafasha umukire bose ubafasha cyo kimwe n'Imana nkoreye izabinsubiza ndashingiye ngo barampa cyangwa ntibampa ariko ibi by'abantu batanga baguriza no mu miryango ukabona Ubazi ko yazafasha bagafasha bene uko tu narabisenge Imana izabinkize mfasha umuntu ntataye ngo niki ashaka zamfasha nashaka ntakamfashe ibyo atazamfasha uwiteka azabimfasha nico cizi iyo watanze ari Imana uha mana yanjye ihagurutsa baguha barutabo warutegereje inshuro zitabarika ugahabwa byinshi kandi uzashimira Imana ariko ibyo watanze ngushimisha abantu bazagufasha icambere n'Imana irabigaya ibyo ntiyabiguhera mu mugisha kuko ufite icyo wakoreye waturiye abo simana wakoreye nimunatwerera makwe muze muyatwerera mu izina rya Yesu nunafasha umurwayi wanyu ngewe nta niwa mu muryango bijya bazabagira ntaco nkora mvuga ngo mfashije umuryango mbikoze ko mana mbikoze gusa nkufasha ufite ikibazo wiwacu kandi mbikore nkuko wemeye ko mpavuka ngo nzahabera igisubizo niyo mpamvu mpakoreye ntaco mpategere niba mfasha sawa niba tanamfasha birabareba reka mvuge ibi bintu njya gusoza Ibintu bitatu abatuye isi bose batinya ari ibyo byahahamuye abantu. Ica mbere ni ibihe, icya kabiri ubuzima bubi, icya gatatu ni urupfu. Nimba utinya ibihe,
uzisunge nyiribihe nimba utinye ibihe uzaba inshuti ya nyiribihe Daniel yaravuze ngo niwufashe vora y'ibihe ajya bitwari yashaka iyo avuze ngo arabiroza muri sid nta wabigarura iyo avuze ngo bamahirwa ni kwa kado nimushaka muceceke iyo avuze ngo ibihe ubu mbihinduriye four square nimushaka bisimbize isunge nyiribihe niho uzaguha imbaraga zo kumetiriza ibihe ariko nurebera ibihe mu ndorerwamo z'ayamaso uzahangayika rwose niho benshi batangira za puresha n'ibiki ngo ibihe bimeze nabi ngo turabona bitoroshe umuntu agatangira kuba mubi kubera gusa ko biri kuvugwa nta kuri kwabyo afite ibihe bigengwa n'Imana iyo ubishakiye mu Mana icyakabiri abantu batinya ubuzima bubi abantu bose bibaza ngo ariko ejo nubwira ubuzima bubi ngo se nagira gute ubitekereza ushaka iki aka abantu bakunda gutekereza ese babuze ibyo iyo batekereje byiburo ibimasa bagatekereza bagapfa gutekereza ihene bagapfa gute ariko kwa mutekereza ngo ndabona ngibihe ibihe bibi bishobora kugira bene ku buzima bubi gutekereza ku buzima bubi ndabona ubuzima bubi ese bwomba aho byogenda gute ugasanga abantu bataye umutwe arara adasinziriye ari gutekereza ngo se ngo nogire ubuzima bubi gute se Yesu ni mambo yote ndania yote ukimupataye acha kusumbukia ya ulimwengu Tafuta Bwana upatene Mukomera amashi Yesu Reka nguhanurire mu izina rya Yesu Pere ikiganza uyu muntu kimumpere ukwegereye ngo Nta buzima bubi uzagira Kuko nyiri buzima ari kumwe nawe yamaze kukwemera Ubwo yakwemeye nibyo azabikurinda Ariko sinababwiye ngo nje nakijijwe ubukene n'ijambo riri mu Baroma Vuga gusa itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izabura ite kumuduhana n'ibindi nataha nkabwira madamu ngo umene teremusi za mukaru utuntu twose dupfuye mudukureho ubukire buraje iwe gira ngo nabonye amamiliyoni bampaye cyangwa iki ndamubwira ngo na Baroma naguyeho teremusi ziramenwa uwo munsi ibintu biragira nta mukaru yongeye gukandagira mu wange kugeza n'uyu munsi wa none ibyo nasohoye byose byaragiye Nta wari wampaye isezerano ry'ibyo mpa nta n'uwari wambwiye ngo arampa akazi gusa nari nasomye Abaroma itaranyimye Yesu izanyima udufaranga n'ibiraya n'ibishimbo mwakabyaramwe kuko imuhangayikishwe n'ubusa nimuteka imitwe mutekereza kuri Yesu naho iby'ubuzima bwo biroroshe mu Mana n'inyoni zibayeho nta murima nta soko Inyoni zose z'i Rwanda ntizizi beka ntizizi banke populaire ntizizi KCB ntamba kuruzi ifite ariko ntizirabwira abana babo ngo ubuzima burakomeye zirebera mu Mana gusa zigira gutekereza kwiza none zibayeho neza ariko abantu ngo ubuzima bubi uraburirimbirike ririmba ibyiza ufite imbaraga mu Mana no kwizera Kristo yaguhaye ururimi ngo uremisi yawe None kurare misi y'ubugome n'isi y'ibibazo niyo wirirwa wiremera gusa ari abantu baririmba Icyanyuma nsoze urupfu rwahahamuye abantu Mana ya buri abantu bose bagenda urupfu ayo akanduka rako mayiwe ndapfa aranyerera ndapfa yakorora ayiwe umusonga shaka gupfa ayiwe ndarwenje shaka gupfa abantu kubarapfuye babose barazutse babose bari barapfuye abose kubarazutse bamaze gupfa kenshi urupfu ruhaha mu isi yose ariko uja kubaho neza mu Mana tugomba kubaho nk'abapfuye urupfu tukabana narwo nk'abapfu bariho turi abapfu bariho mu Mana batagitinya gupfa urupfu rwarangiriye muri Yesu twemere tubeho nk'abapfuye Niru nakubwira ngo ndakwica urubwire ngo unabikoze icambere urabunsangishije uwo nkunda kurusha bose
nirusubira gusakuza urubwire ngo urabunduhuye imiruho nararushe muri yisi uzabunduhuye nirusubira gusakuza urubwire ngo uzabundwayeho nsize ubugome n'abagome n'ibibazo byose aha iyo urubwiye ayo makuru ariko naratanga urupfu ruhita rusubira turica uwapfuye umupfu turamwica gute ubundi urupfu rukunda kwica uwo ruhahamura ariko uwo ruzi ko rutamuhahamura ntacyo rumukeneyeho uyuzi icyo twashaka icyo turi bukure mu rupfu rwe nike icyambere ruba rushaka ni hahamuka n'ubwoba n'induru no kugera ahantu utangira gushidikanya imana ibiyo byasibye muri wowe nta rupfu rwongera kugukanga rova turi yawe ni icyihebe mu rupfu abayeho ngo wapfuye iyo tumubwiye urupfu atubwira ibindi bisobanuro nimwicarana amakuru yo gusubiza ikintu cyose kibahagaze imbere gishaka kubakomeretsa turi kumwe tuvuge haleluya akandi nsorejeho ushaka ikimenyetso cyo gukira ibikomere uzakibonera umuntu uzamenya ko agiye gukira ibikomere uzamubonera kutuntu icyambere abafite kwizera imana kudashidikanya aka kabiri abafitiye icyizere we kidahinduka aha ibyo ni ibintu icya gatatu ni umuntu ufite ibyishimo muri we bitajya bikama reka mbabwira aka kantu ngira nsenge iyo ubonye utakaje ibyishimo uba uguye mu kibazo umuntu iyo atakaje ibyishimo aba yinjiye mu kibaya cyo kuganirizwa n'amajwi yose mabi ashoboka reka mbabwire n'abantu imana izikorera ibitangaza muzabigenzure 80% ni abantu babuzuye ibyishimo mbabwire niki nacu umukobwa atakaje ibyishimo bigakama muri we biragoye kurongorwa vuba ibyishimo iyo bitakaye automatic igikundiro gihita kigenda ibyishimo byuzuza igikundiro ku muntu iyo bitakaye kiratakaye icyo gihe rero iminsi y'uruzerera iratangiye umugore wabuze urubyaro iyo yinjiye mu cyiciro cy'agahinda uyu mugore niyo mumusengera niyo bamuvura azagora kubyara vuba ariko umugore wagaruye imbaraga z'ibyishimo muri we ahita atangira gutegereza umwana bamwe agatangira kugura n'ibigoma n'ibiki atarasama kubera ibyishimo biratangira kumuganiriza kumuha amajwi akomeye atuma atangira kurota ibintu bikomeye ariko umugore watakaje ibyishimo biragoye ko anasama biragoye umuntu wese watakaje ibyishimo biroroha cyane indwara yose kumugiraho imbaraga ishaka ibe na malariya ishaka ibe na gripe indwara zose imugiraho imbaraga kuko n'ubundi yarasanze ameze nabi nicyo gituma Pahoro yabyanditse inshuro nyinshi akagenda abigaruka akavuga ngo yemewe mwishime nimwongere mwishime ngo nubwo nabibandikiye nsubiye kubibandikira ngo mwishime Nehemiya yagera hariya akavuga ngo mwa Bayuda kwishimira Uwiteka nizo mbaraga murashaka ko dutsinda nuko twishime murashaka ko tunesha abanzi Yoshafati ntiyananiwe n'igisoda ariko baririmbira Imana ibyishimo ngo bimanuke abanzi bagatsindwa muzamura ibyishimo byirukana ibikomeri n'ibisebe byuzuye mu bantu umwami yaraje ngo abidukize byose imbohe zirekurwe abatabona babone imitima yashenjaguwe yongera igarurirwa ubuzima arahari Kristo ngo abikore nimuhembure umuntu w'imbere mugarure kwizera mugarure ibyishimo nimuhagarare dusenge ibindi zabivuga ikindi gihe ntibishoboka yuko utizera ko yanezeze muzamure ibiganza twinginga umwami adukize ibikomere iyo operasiyo ibere muri iki cyumba uyu munsi imisozi yose yiremye ikadukomeretsa ikurweho muri twirimburwe isenywe dusubirane ubuzima busha muri Kristo
yaraje ngo adukize aduhe ubugingo n'ubuzima kandi busagutse aduhe ubugingo n'ubuzima busagutse data mu izina rya Yesu haleluya imana yacu ni imbaraga zacu intwari yacu agakiza kacu ubasha gukora ibikomeye birenze uko tubitekereza mana ngwino uvure iyi mitima mana ngwino uvure iyi mitima ngwino ubohora aba bantu ngwino ukize ubuzima ngwino dukize ibikomere twakize ibyaha ariko ibikomere bitumereye nabi ngwino bituvure Kristo nta wundi muvuzi wabyo keretse wowe manuka ubohora abagabo baraha manuka ubohora abadamu baraha manuka wigaragaze ku muntu wese imbaraga z'ibinyoma byuzuye mu mitekerereze n'amajwi twumva hahanze turabicogoza ku bw'izina rya Yesu umwami wacu turabatsinzi mu mana turakomeye tuzabaho kugira ngo twamamaze ishimwe ry'iyaduhamagaye n'iyaturemye muri wowe ni amahoro muri wowe ni ubuzima muri wowe dufite aya mahirwe ninde wampinze umushitsi Uwiteka aba yari kumwe natwe ubwo ari mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde ngwino ugenderera batawe abahemukiwe abahemukiwe n'inshuti abatawe n'abakunzi abambu agacira aho bari kukagirira aho yarategereje guhabwa icyubahiro akaba ari yasuzugurirwa ngwino ni wowe wakiza abo bantu ngwino ni wowe wabohora iyo mitima abandi bakuze nabi bafite ibikomere baturutse biva mu babyeyi abandi mu rushako abandi mu mateka y'ibyo banyuzemo data ngwino ukore kuri abo bose ucecekeshe izo mbaraga natuye gukira uyu mugoroba natuye ubuzima busha kubari aha agakiza karagarutse kubohoka kuraje ibyishimo biraremwa amahoro arataha mu mitima y'abantu ngo haye icyubahiro kutwumviye Uwiteka utugiriye neza urabikoze tuzahamya kwera kwawe n'izina rihebuje urakoze kumwanza tsindiwe imbere yacu bitewe n'uko tumenye ukuri kandi ukuri kutubatura tugakomeye amashimwe mu izina rya Yesu amen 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 reka nsubize umushumba muhungu twazanye afite ibitabo byo kubohoka byinshi ntavuze birenze ibyo birimo bitabo nguriye kigura bitanu mugende mubigure uhagarare hariya bagende babiguse imana ibahe umugisha